Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turi muri rozari mu mibukiro. Uyu munsi rero dutangiye ibukiro rya kabiri mu mibukiro y'urumuri. Riravuga ngo Yezu agaragaza ububasha bwe mu bukwe bw'i Kana. Dusabe inema yo kubaho budahemuka. Ubwo rero tugiye gukomeza kuganira dusenga, birumvikana ntabwo iki ari ikiganiro gisanzwe. Dushobora kubivuga tuganira tugatera n'ibiparu tugaseka, mbese yewe hari abavandimwe bambwiye bati rwose ibiganiro byawe biratunyura kuko no guseka biza mu yego ngo wenda ko turi kuganira nyine mu mibukiro biragoye guseka. Mishinyiko mu mibukiro ariko ntabwo kuvuga ko mu mibukiro abantu badaseka da. Ntabwo Bikira Mariya ari strict. Njya mbwira abantu ndi kuganira n'abantu bambaza ko se ngo ubwo Yezu ngo ukoze ikosa ngo bigenda bitenga kuvuga ko se Yezu ntago. Yezu rero buri abantu benshi bamufata uko atari. Ntabwo ari wa Yezu wicaye hari afite inkoni ngo akubite, kuko n'ababyeyi bacu aba basanzwe babyeyi nyine bo mubiri. Ntabwo umubyeyi yicara areba guzwa umwana ngo kugira ngo nakora ikosa ahite mukubita. Oya, si uko ababyeyi bacu tubana. Umubyeyi mubana mu rukundo, umubyeyi mukabana mu bwumvikane. Hari nubwo uko ari ikosa akaryirengagiza yaribonye ariko avuga ati umwana asanzwe agera neza, mbese ukumva ko abashije kubyihanganira kubera ko hari byiza umaze iminsi ukora. Hari n'igihe rwose ukora ikosa umubyeyi akaba ari kubwira ati iri ni ikosa ntuzasubira, ariko ntago kubite. Ntabwo rero Imana yacu bereyeho kugira ngo ihane, kimwe nuko Bikira Mariya atari umubyeyi wicaye hari utegereje yuko mukora ikosa ngo akubite. Oya, ntabwo ariko mu ijoro bimeze. Erega badukubitwa gutyo bavandimwe, tuba twarashize, nta muntu n'umwe utagira amakosa, tuba mu makosa menshi ariko tukababarirwa. Ubwo rero tugiye kubaho mu budahemuka. Noneho budahemuka no kugira gute? Kwibuka icyo wavuganye n'umuntu. Iyo uvuga ngo umuntu ntahemuka, no kuvuga ngo icyo mwavuganye cyubahiriza nkuko mwakivuganye, mbese aba ari inyangamugayo. Yezu rero yagaragaje ububasha bwe mu bukwe bw'i Kana, tukaba dusaba kubaho mu budahemuka. Uri kumva iryo yibukiro ntago wakumva mu bukwe bw'i Kana kudahemuka. Wese ni iki? Kubihuza bikagorana, ariko ngewe Yezu yaransobanuriye, nyine ubwo tuzabisoma muri ibisobanuro. Ariko Yezu tujya tuganira, ngewe aya makuru menshi aba yayama nyine Bikira Mariya reka mbasobanurire. Bikira Mariya araza akanganiriza, Yezu akanganiriza. Reka rero mbabwire, wageze mu ijuru n'ukuri ijuru ryose riravuga. We Bikira Mariya we, ijuru riravuga, ijuru riravuga, ijuru riravuga, ijuru riravuga. Kandi ijuru rivuga Ikinyarwanda, iyo uri umunyarwanda birumvikana. Ubwo rero ijuru riravuga. Kwera rero ko Yezu narabibabwiye, ubwo musubiramo ambonekera arambwira ngo nzakwiyigishiriza, nzakwiyoborera, nzakwibwirira, mbese byose anyemera ko ari we uzabyikorera. Ubwo rero n'ubundi n'ubuko arabikora pe, aranyigishiriza uyu mwami w'amahoro. Hari n'igihe ngiye numva ntari gusobanukirwa ikintu nkamugana, ariko nawe ko bisobanukirwa ati nakubwiye ko nzakwiyigishiriza, aranyigishiriza pe. Kandi iyo mvuze ko anyigishiriza ntabwo ari ukuvuga ngo wowe wigishwa na shitani cyangwa se oya, uko ashaka niko abigenza. Burya rero agenda atanga impano zinyuranye. Hari uwaha impano yo kuvugana n'abamarayika. Ndibuka ndi umwana niga muri segonderi, hari umubikira ntabwo yabonaga, ariko ntabwo yabonaga, noneho ngo yasurwaga na marayika arikanjeri. Ubwo rero wageragayo agahita akubwira ubutumwa bwa rikanjeri. Nanjye yaramanuriye rwose ama ubutumwa bwa rikanjeri Mikayire. Ubwo rero hari abandi bantu bagenda bahabwa impano zinyuranye. Hari uhabwa iyo mpano yo kuvugana n'abamarayika bakuru beza, abamarayika beza, kuko burya abamarayika barimo ibyiciro bibiri, harimo abamarayika babi n'abeza. Ubwo rero hari uhabwa impano yo kuvugana n'abamarayika beza, kuko burya biri iruhande rw'Imana, ni nabo ntumwa z'Imana zizana ibisubizo. Mbese muri make abamarayika beza babonekera abantu.
kandi hari ingero nyinshi muri Bibiliya. Hanyuma hari uhabwa impano yo kuganira na mutagatifu runaka, bibaho rwose pe. Iyo mpano Imana ikayikwihera, mutagatifu akajya aza kugusura mukaganira bien. Hari abagira impano yo wenda kuganira se na roho zo muri purgatori. Hari n'abahabwa kuganira na roho zo muri purgatori, iyo nayo ni impano. Mbese muri make Imana iyo igushatse ikugenderera uko yo yabishatse. Ariko hari noneho n'uhabwa ingabire yo kuganira na Yezu. Mubo Yezu yambwiye harimo mutagatifu Mama Faustina na mutagatifu Teresa w'umwana Yezu, ubwo na Maria Madalena nyine. No kuvuga ngo Yezu araganira, aranakunda rwose, akagukunda, akagukundwa, akaza akanakuganiriza, akajya kwibwirira inkuru ndetse atabwira n'abandi. Ubwo rero iyo bigenze gutyo niba uba yabyishakiye, wahitamo uko ashaka. Ijuru niryo riduhitiramo. Yewe rero ni kenshi Yezu yagiye anganiriza, njye ninjye wabimwisabiye, namubwiye ngo nta wundi shaka kuganira, nuko numva mukunze cyane, nkamubwira ngo nta wundi shaka kuganira nawe uretse wowe. Arambwira ngo ndabiguhaye. Nukuvuga ngo ubimusabye ntabwo yabikwima. Ama rero kujya anganiriza, aranganiriza nkabyumva rwose ko ari we. Mbere yuko atagira wenda kunganiriza mu buryo bwo kukuntumaho, yagiye nanone anganiriza mu buryo bw'inzozi. Yabanje kujya ukera nyiri muto, Yezu yambonekeraga kenshi mu nzozi, akaza akamfata akaboko akanjyana. Mbese ni kenshi cyane Yezu yagiye ambonekera mu nzozi, ku buryo numvaga Yezu muzi, nkumva nyine bavuga Yezu nkumva ndi kumva muzi. Ariko noneho nkongera nkavuga nawe ko Yezu koko mubona mu nzozi, nkamubona mu mafilime, Yezu nyirizina asati ambonekera. Rero nukuvuga ngo muri igihe hari iyo ntambara ivuga ngo Yezu Yezu asati, uretse mu nzozi, uretse muri filime. None se ko Yezu namaze kumenya ko avuga, kuki sataza ngo mvugishe noneho mubone? Mbese aza kuza ko numvaga nabimusabye cyane. Ariko ambwira ko yarambwira ati sizagutumaho marayika, sizagutumaho mutagatifu runaka, atigeze ajya nza niyo yizire twiganirire. Koko yabishatse anyohereza abatagatifu, ari abatagatifu agenda anyereka pe, ku buryo ari nk'abo nzi. Ariko abanyereka nuvuga ngo abari kumbwira aho mpurira nabo mu buryo bw'ubutumwa. Burya rero mbabwire bavandimwe, ubutumwa bwacu ntabwo ari ubutumwa bushya. Nuvuga ngo hari abandi batagatifu batubanjirije bakoraga nk'ibi byacu. Iyo Yezu rero ashatse kugutembereza we ku giti cye yabyishakiye, arakujyana akakwereka mutagatifu wakoraga nk'ibyawe, mutagatifu akakuganiriza. Yanyeretse abatagatifu barimo Yeremiya, ntabwo ari umutagatifu n'umuhanuzi, uretse ko ari umutagatifu ko n'umuhanuzi. Umuhanuzi Yeremiya twaraganiriye. Hanyuma anyerekana mutagatifu Teresa w'umwana Yezu. We amaze kumubona inshuro nyinshi. Ndibuka ubwa mbere namubonye nyine ari ahantu, ariko nabonaga ari mu ndabyo nyinshi cyane, ari kugenda aranduramo utwatsi. Nabonaga turimo kugenda dusa n'udukura, kwa kundi indabyo ziba ari nyinshi kwakaza nk'utuntu ubona ari nk'utwatsi duke. Noneho rero ndamugeraho nyine ndamubaza nte se uri gukora iki? Ko nabonaga ari hejuru yanjye, ntabwo nari ko gutya nawe, oya nabonaga ari hejuru cyane ku buryo namurebaga ndeba hejuru. Ndavuga ngo se none ibyo ngibyo uri gukora ni ibiki? Arambwira ngo ndi gukura ngo twatse tubi ngo mu ndabyo nziza, ngo kandi uyu murima w'izi ndabyo ngo n'uwawe, ngo ubu ni wowe ndi gufasha. Mbona ni nyine ko uwo murimo ngo ari gukora ari uwo nakagombye kuba ndi gukora. Nuko mbese gutyo ubwo ni urugero rw'inshuro imwe naganiriye nawe, n'ibindi bihe nagiye nganira nawe. Hari igihe rero Nyagasani Yezu aza akambwira ibintu, akambwira ati ibintu uzabivuge, nkabigira ibanga. Ariko naramubwiye ngo nashaka ko mbigira ibanga ajya nshoboza kutabivuga. Hari n'igihe rero ambwira ikintu akavuga tuzakivuge, ntabwo nkabivuga. Hari ukuntu rero wenda nk'abantu bajya bareba nyine ukakubona wiganirira utera ibiparu, kuko ngenda setsa cyane cyane, narasetsaga cyane.
abantu bakankunda bakavuga ngo Louise ngo azi gutera ibiparu, kandi koko nkasetsa abantu bakishima. Abantu rero wenda bagatekereza ko nta kindi hari mba nsize inyuma, ko ari byose nabivuze, ariko ntabwo ari byo. Mvuga ngewe iyo mvuga iyo ndebye uburyo ngendana na Yezu, reka mvuga uko mbivuga ngewe, mbese uko nabivuga, navuga mvuga juste l'essentiel, juste l'essentiel. Nge hari n'igihe mba ndi gutera ibiparu ku bantu, nge mvuga navuga ibintu nita superficiel. Superficiel ni ibintu mbese bitari bya cyane, ariko ibintu byibanga ntago Yezu ajya yemera ko ndi mena, kandi akampa ubwenge bwo kuritwara neza. Reka rero twigire mu budahemuka. Ubwo rero Nyagasani Yezu ko twaganira nicyo nashaka kubabwira, namashe nase ko iki Dusabe ingabire yo kudahemuka, y'ubudahemuka. Arambwira ngo no kubera yuko ngo uhemutse ntago nataho ubukwe bwawe. None se untumira mu bukwe kora kuri inshuti yanjye, nza mu bukwe bwawe kora kuri ko turi inshuti, ariko ntushaka gutumira umuntu mu bukwe mutari inshuti. Sibyo? Ndavuga nti nibyo koko. Ati rero nawe nuntumira mu bukwe bwawe uri ndahemuka nzaza. Niyo mpamvu rero musaba inema yo kudahemuka, no kugira ngo mbese muhore muri je nanjye be muri mwe, hanyuma mpore naho ubukwe bwanyu. Murabyumva? Ndabyumvise. Ngayo nguko rero bavandimwe, murabyumvise nawe. Yezu yaganiriza yarageze akavuga ngo Louise wabyumvise? Ni nabyumvise. Ngusubiramo nkabisubiramo. Nurambwiye ngo nze kuvuga gutya nkabisubiramo ngo très bien, ngo ngaho ugenda ujye kubivuga. Akaba rero n'igihe nagiye kubivuga, naba ndimo kubivuga nkabona Yezu ahagaze nkahariya nawe ateze amatwi. Yezu rero turakundana cyane. Nge ari igihe ngira nk'amakuru ngiye amazu igihe ntasenga cyane, ari ukuntu nsenga nyine tugashyikirana nkabyumva, ariko burya ye n'andi masengesho tugira ngewe njya nita rwose amasengesho ari superficiel, ya yandi isengesho ryo kurya, isengesho ryo kurya kuryama, amasengesho mbese asanzwe. Noneho naba ndi kuyasenga nkabwira Yezu nako Yezu rwose ndumva gukumbuye. Ubwo kumukumbura ni gute? No gusenga bya bindi byo gusenga, kuko hari ukuntu nsenga nkumva nibyo koko. Kandi ayo masengesho ukuntu yo kundagiye nkunda amasengesho ya ngenyine, nkagenda nge na Yezu tukicarana maze nkamubwira nkarira, cyangwa se ariko kenshi ndarira. Kwa Yezu ndamutekeza nkarira nkumva uburyo ushaka kumva ndi gusenga ukagira ngo umugore yishwe n'agahinda rwose, umugore agahinda karamwishe. Reka nta gahinda mba numva ibyishimo byansaze, avuga none se kuki wankunze, none se wanciye iki, nkarira nkumva biri deep biri deep. Nimujya mwumva mvangamo n'indimi, ntago ndizera ko bitatubangamira, oya nazo kuzimenya biba ari ngombwa. Icyo gihe turimo n'icyo kumenya indimi, injangwe ngo ajye hari iramoka. Umuntu avuga injangwe imoka, arabaza ati ubwo ibyo ukora ni iki? Injangwe yavuga ati igihe turimo ati kirakomeye, ati ubu tugomba kuba babirenge. Kuvuga ko yavuye kukumoka kukunyahuza, babyita gwikiburiya nukurira. Injangwe nukurira no kugira gute no kwiramoka. Muri make tugomba kuba babirenge. Ngaya makuru. Reka rero tugere kwa muri iyi bukeza agaragaza ububasha bwe mu bukwe bw'Ikana. Dusabe inema yo kubaho mu budahemuka. Mwabyumvise? Nuba uri ndahemuka Yezu azataha ubukwe bwawe. Kandi ubudahemuka kwa Yezu ntago ari ukudakora ibyaha gusa, oya nkwikundana na Yezu. Yezu ni mwiza, Yezu arakunda, ariko ngewe rero nabonye urukundo nyarukundo ni kwa Yezu. Uzi ko Yezu namubwira nabi ntakuveho, uzi ko namubwira ngo ntuzangaruka ntagende. Yezu we nukurinda gukunda mwami wanje, nukuri Yezu ngenda mukunda. Ariko ngewe nanubwo iyo ndi kureba nge ndavuga ngo nanubwo Yezu use navuga ngo ndamukunda, bwo we yarankunze atuma mukunda. Kuko Yezu hari nige nagiraga gutya ntarakaye nkavuga ngewe rwose oye akanuma nkanga akagira gute ntagende, ajya kubona Yezu uracyanegereje muvande. Ya reka dusome rero aho ngaho rero Kana niho igitangaza cya mbere Yezu Kristo yakoze yagikoreye, kandi agikora abisabwe n'umubyeyi we Bikira Mariya.
byari bikwiriye ko iryo yibukiro ribaho, kandi byari bikwiriye ko rizirikanwa cyane. Babandi rero bavuga ngo ntabwo wamibukira y'urumuri ngo ntakwiriye kubaho, ngaya amagambo Bikira Mariya yatubwiye. Igitangaza Imana yakoreye ku isi cyagaragaje ububasha bw'Imana buhanitse, cyabereye i Kana, gisabwe n'umubyeyi w'Imana Bikira Mariya. Bishaka kuvuga ko umubyeyi w'Imana afite ububasha bwo gusaba icyo asabye cyose aragihabwa, kabone niyo Imana itari yagishyize kuri gahunda, kuko umubyeyi w'Imana afite ububasha kuri gahunda y'Imana. Haleluya. Gahunda y'Imana ijya kugera mu bantu yahereye muri Bikira Mariya. Ni nayo mpamvu ubwo yo mu Isezerano Rishya, ni nayo mpamvu igihe yasabye igitangaza Imana yakimuhaye, kuko yari azi neza ko nta gishobora kumwima. Mu masengesho y'abana b'abantu kenshi basaba ibitangaza ariko ntibabibone kuko basaba nabi. Ahangaha mumenye yuko iyo usengana umutima ukeye uba ufite ubushobozi bwo gutegeka, kandi icyo utegeka kigakoreka. Mumenye ko isengesho ry'umukiranutsi bifite imbaraga nyinshi. Mu bukwe bw'i Kana hari abantu benshi cyane. Mu bukwe bw'i Kana hari abantu b'ibyiciro binyuranye, hari n'abigishwa ba Yezu, ariko ntibari bazi icyo yabatoreye. Kuvuga ngo bari bazi ko azabagira abarobyi b'abantu, ariko gute se? Benda baranategeza ko azaduha inshundura se tugende, mbese ubwo ntabwo bari bakumvise ngo bimeze bite. Bamaze kubona igitangaza cyakoretse, nibwo bamenye ko bari kumwe n'umushobora byose. Haleluya. Nuko nabo baramwemera. Cyo ni ikimenyetso cy'uko umubyeyi warazwe abana be agomba no kubaba hafi mu byo bakeneye byose. Mu bukwe bw'i Kana ntabwo bigeze baza gutakira Yezu, kuko bari bazi yuko ari umutumirwa nk'abandi, kandi nabo bamutumira ntabwo bari bazi impamvu bamutumiye, ndetse nawe butaha ntabwo yarazi ikihamujyanye. Ibi bijya bibaho rwose. Nyagasani Yezu ajya binkoresha akanjyana nk'ahantu we afite umugambi, ariko njye ntazi ikihanjyanye, ariko nahava nkazabona ko ari wa mugambi, kuko ajya bikora. Rero ajya bikora nawe. Icyo gihe rero Imana yamujyanye itamubwiye icyo agiye gukora, ahubwo agomba kukimenya hageze. Ndagira ngo mumenyeshe uyu munsi ko mu bukwe bw'i Kana ari iwawe, mu rugo rwawe no mu mutima wawe. Umutima utunganye utubera nk'ubutumire, maze tukaza kuhatura, tugataha ubukwe bwaho. Ntacyo ushobora kubura turi kumwe, kandi n'icyo wowe utaramenya ko ukeneye twe tuba twakibonye, tukiheragiye n'umwana wanjye tukabigukorera, maze ugashiduka byose byatunganye. Kandi nibyo, kuko iyo dusenga kenshi na kenshi tumenya uko byakoretse, tujya kubona tukabona byaciyemo. Icyo ngusabye ni ukumvira Yezu, maze icyo agutegetse cyose ukagikora. Nutumvira, mutamwumvira, nta gitangaza uzabona. Iwawe ntihazaba ibyishimo bisendereye. Ni ukuvuga ngo hari Yezu ukora ibitangaza, ariko ntabwo wamutumiye, ngo nta gitangaza uzabona. Cyangwa se hari Yezu ukora ibitangaza, ariko ntiwamwumviye. Wenda ari tayari gukora igitangaza, ariko akubwiye ati ngaho izi ntango nimuzuzuza amazi, ntiwabikora. Kenshi muzajya mutungurwa na gahunda, kuko gahunda z'Imana ziratungurana. Ariko Imana yo mu ntangiriro ya byose iba yamaze kubona impamvu y'icyo kintu. Yezu yatashye ubwo bukwe, nanjye ndabutaha, ariko ntitwari twatumiriwe hamwe. Umwe yaje ukwe n'undi ukwe, kuko aho narindi numvise ntegetswe kujya muri ubwo bukwe. Nari nagiye gushaka igitunga urugo rwanjye, nk'uko namwe mujya mubigenza. Ariko numva mpaswe kujyayo, maze ibyo nakoraga ndabireka, mpaguruka njya mu bukwe bw'i Kana. Ushobora kwibaza utese mubyeyi warahingaga? Ese mubyeyi wari wagiye gukora iki? Aho ngaho ndahagusobanurira. Nari nagiye kubagarira indabo.
igihe mwebwe muhinga ibishyimbo, ibirayi n'ibindi byose, muhinga ibyo muzarya, yewe natojwe guhinga indabo kuva kera nkiri muto, ariko sinari nzi icyo bisobanura. Nagiraga umurima mwiza w'indabo ku buryo abo twari duturanye bose bari bazi ko nta handi bagomba gukura indabo nziza, kandi koko umurima wanjye ntiwajyaga ubura indabo. Iyo byabaga ngombwa najyaga kubona nkabona indabyo zarabye, ariko inyinshi zarabye ari nyinshi, maze naba mvuye guhinga nzisize zose zarabye zimeze neza, nasubirayo mu gitondo gasanga zose zumye, nkibaza icyo ibyo bishatse kuvuga bikanyobera. Igihe Yosefu yabaga abaza, nabaga nagiye mu ndabo, kandi ndakumenyesha ko izo ndabo na Yezu yazaga kumfasha kuzikorera, maze jye nawe tukabona ko indabo zacu zifite ibibazo, tukazishyiramo ifumbire, tukazishyiraho amazi, ariko indabo zikanga zikuma. Ubundi zikaba zibaye nziza, maze jye nawe tukarebana tugaseka twishimye, twasubirayo tugasanga zongeye kuma. Ibyo rero bikaba bishushanya ukuntu mwebwe abakristo muhora mugwa, uyu munsi ukaba umeze neza usingiza Imana ushima, bwacya mu gitondo ukaba wabivuyemo uri gutuka Imana kubera ikigeragezo. Ubwo nibwo buzima tubayemo, buryo uri gushima Imana wabaye nk'ururabyo ruri kurabya rwiza, ariko iyo watangiye kurira Mana ngo wamoye iki, ngo koko ngo iri utabikora ngo ubuse, ngo ubwo wabaye ururabyo rwumiranye. Izo ndabo nazikoreraga amanywa nijoro, simuge, cyakora ikintu cyose Imana yamaga n'ikimenyetso cyacyo. Ariko iby'indabo nagiye mbisobanukirwa buhoro buhoro. Naje gutangazwa nuko igihe kimwe nagiye muri izo ndabo nsanga amababi yazo yanditseho amazina y'abantu. Icyo bishatse kuvuga singisobanukirwe kuko byari bihishe. Ubundi ndagenda nshyiraho ifumbire, maze gutaha ngeze mu rugo numva urusaku rwa za ndabo. Nibaza nese indabo nazo ziravuga, kuko zarasakuzaga ngo ifumbire iratwotsa, ifumbire iratwotsa. Nyuma yaho naje guhishirwa ko izo ndabo ari abantu, ya fumbire ari ibigeragezo, ari byo bibaremereye, maze bakavuza induru. Ibyo ngibyo nagiye mbisobanukirwa kandi mbihishurirwa buhoro buhoro. Naye nagiye guhingira indabo, ariko kandi hari ubwo nabaga mpingira indabo nkumva ko mfite icyokere kandi nshyuhiranye, ngakuramo igishura nkakirambika ngira ngo ahari n'ubushyuhe. Najya kureba cya gishura ngasanga harambitseho imirambo y'abantu ntazi, nkibaza nese aba bantu baturutse he? Najya kubaterura ngira ngo ni abantu, nkabona bahindutse indabo, nkabona ni umuba w'indabo zumagaye, kandi za ndabo ntazi wazirambitsaho, ntazi n'uburyo zumye. Kuko naje guhishurirwa ko nubwo mfite jaride nziza nitaho, ariko hari abazajya bancika bakajya mu muriro. Izo ndabo zarambabazaga, nababazwaga n'indabo, ariko igihe kimwe ijwi ryarambwiye riti urababazwa n'indabo, izi ndabo ni abantu. Kandi muri izo ndabo nari mpafite umurima munini munini cyane, ku buryo ntakubwira uko wanganaga, wari munini pe. Ariko nawe utambagiraga umunota umwe. Uri rurabo rwo muri uwo murima nari nduzi. Igihe cyarageze mbona iruhande rw'izo ndabo haje iriba ry'amazi afutse, maze mbona ngomba kujya nzuhira kugira ngo zoye kumagara. Amazi ntangiye kuyasukaho, mbona ahindutse amaraso.
ariko kandi ijwi rirambwira ngo wigira ubwoba, ahubwo yasengere amazi ahinduke. Ndayasengera maze y'amazi ntiyaba kibaye amaraso, ahubwo aba amazi meza ahumura neza. Ngaya amazi y'umugisha. Amazi y'umugisha muyakoresha mutazi icyo avuze, ariko nyamara ni amazi afite imbaraga. Iyo burya mutayasengeye aba ari amazi nk'andi asanzwe, ni ukuvuga ngo aba yuzuye mikorobe ashobora no gutera uburwayi. Ariko amazi y'umugisha aba ari ay'umugisha nyine. Icyo nashatse kukubwira hano mwana wanjye, ni uko mu bukwe bw'Ikana nagusobanuriye igihe kirekire, mbabwira iby'ubwo bukwe bw'Ikana. Narabikubwiye, ariko igihe kirageze kugira ngo wishurire ibitangaza bishe Imana yateguriye abayikunda. Navuye mu murima njya mu bukwe, ariko mbugezemo nsanga n'umwana wanjye yabutashye, nubwo tutatumiriwe hamwe numvise yuko ngomba kubutaha. Sinatahaga amakwe kuko igihe kinini nabaga ndi mu murima wanjye kandi mpangayikishijwe n'izo ndabo. Igihe cyarageze mbona nta divayi bafite, mbona bose bumiwe kandi bose bareba hejuru. Umugore wo muri urwo rugo ariherera aragenda arasenga ngo Mana ko wampaye gukoresha ubukwe, wangiriye ubuntu kama icyo mbakiriza ko ngiye gukorwa n'isoni. Kandi waravuze ko tutazakorwa n'isoni tukwiringiye. Iryo sengesho ryahise rintahaho. Bikira Mariya yabivuze inshuro 3, maze ndahaguruka nta kintu ambwiye, kuko nabo ntibari bagasobanukiwe n'ibyanjye. Nta kintu yigeze ambwira, ahubwo ryasengesho uko yakaribwiye Imana yahise iryohereza kuri jyewe, nanjye ndaryumva, numva ko ntagomba guceceka, maze ndatambuka mbwira Yezu nti nta divayi bafite. Kubera ko nari maze kwerekwa igitangaza kiri bukoreke, nawe nsanga yamaze kwerekwa icyo gitangaza, kandi yabonye nje musanga ahita amenya icyo nje kumubwira, kuko imitima yacu yaganiraga. Maze arambaza ati se uragira ngo nkore iki? Ariko yagiraga ngo abari aho bumve ko hari ikigiye gukoreka, kuko igihe nari maze kubimubwira nabonye ko urumuri ruje hagati yanjye nawe, maze turarebana tubona muri za ndabo harimo indabo zongeye gusubirana itoto, naho nizo ndabo z'abantu bari aho ngaho. Maze aravuga ati mbese hari icyo wansabye ngo nyikwime? Mpakurukiye kubikora. Nguko uko amasengesho y'abasenga akiza n'abadasenga, kuko Imana iyohereza aho ishaka bitewe n'icyo ibona cyihutirwa. Ariko nta na kimwe yakinze uwikunda. Niyo mpamvu yambwiye iti iyi kado nanjye ndayiguhaye kugira ngo nkwereke kuri umubyeyi ukomeye. Ngiyo kado nahawe, kandi nayishimiye Imana kuko nabonye ko ari igitangaza gikoretse. Maze igihe banywaga jyewe nta waje kumbwira ngo urakoze mwamikazi, tubonye ko dukoreye igitangaza. Baricecekeye ahubwo barinywera. Ngizo za ndabo nasangaga zishimye, izindi gasanga zafanye. Ibyo byose byari ibimenyetso. Iyo abantu bageze ku by'isi barishima bakanezerwa, nibibuke n'uwabacunguye. Ngaba abantu. Ubukwe bw'Ikana uyu munsi ni wawe. Ese iyo wabuze icyo urya n'icyo unywa ubigenza ute?
ufata ishapure maze ukavuga uti mubyeyi w'Imana ndakwinginze mpera abana icyo kurya. Ubwo bamara kubibona bamaze kurya muhaze mukigendera. Muzitegereze muzabona ko abantu benshi bibuka kuvuga isengesho ryo kurya ariko iryo gushimira bakaryibagirwa. Hari n'abatavuga n'iryo kurya, babona ibyo kurya bagahita birira nk'inyamaswa. Ariko burya Yezu yarambwiye ngo n'inyamaswa zigira uko zisenga. Burya ubonye inyamaswa igiye mu kurisha ukabona yise yunama ntukagire ngo ntakikoze, burya ifite uburyo bwayisenga. Ariko abantu twebwe reka nta mwanya wo gusenga dufite. Bivuga ngo bahangayikishijwe n'ikijya mu nda yabo, ariko iyi nda imaze kuzura baba banezerewe. Kandi nibyo kuko abenshi bamaze inda zuzuye, reka n'Imana ntabwo baba bumva icyo ari cyo. Nyamara inda mu kanya iri bwongere ikubaze, hari icyo bishushanya. Ntabwo nshaka ko mugenda buhumye bana banjye, ntabwo nshaka ko mujya muvuga ishapure muyiririmba. Ndashaka ko musobanukirwa. Umaze kumenya ko nawe mu bukwe bw'Ikana wari uhari, wabonye icyo gitangaza cyakorewe mu rugo rwawe ariko ntiwashima. Uyu munsi ndagira ngo nguhe inshingano ikomeye yo gusabira indashima. Abantu baheruka basaba ariko bahabwa ntibashime. Hari abantu bafite ibyiza byinshi ariko batajya bibuka gushima. Maze nujya uvugira iyibukiro ujye usabira indashima. Yabitubwiye inshuro ebyiri. Nujya uvuga iyibukiro ujye usabira abantu b'indashima. Muvandimwe rero, abantu b'indashima turabafite benshi cyane, ndetse uretse n'abadukikije natwe ubwacu turi indashima. Burya ngewe iyo ndebye ubudashima bwanjye, ngewe ariko ni ngewe wivuga mu buryo bwanjye. Buri wese burya kwisuzuma ni ibintu byiza, kandi iyo ufite amahirwe ugira ingabire yo kwisuzuma ukibonaho ububi ukarwana no kubuvanaho. Iyo ndebye rero ubudashima nanjye nakwishinja, mbona ko amasengesho nshyira mu gusenga nsaba mfite ikibazo nsaba atari yo masengesho nshyira mu gushima ikibazo cyakemutse. Ngenda ndavuga ku ruhande rwanjye, nawe urebe ku ruhande rwawe. Ubwo rero muvandimwe, twige gushima. Ubu rero ibisobanuro ntabwo birangiye, turasaba inema yo kubaho mu budahemuka. Ubutaha rero, ubutaha ni ukuvuga ngo ku munsi ukurikiyeho cyangwa se ikindi kiganiro cy'ubutaha tuzavuga kubaho mu budahemuka icyo ari cyo. Nubwo nabikubwiye muri rusange, ariko naho tuzagerageza kubijya imuzi tureba kuko tukwiriye kubaho mu budahemuka. Imana iguhe umugisha. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.